Twebwe dufite ikipe nziza, dufite abakinnyi beza, dufite umutoza mwiza, nubwo bamwe na bamwe batabyemera ko umutoza Wowe uzi neza ko nta mutoza mufite. Indirimbo mujya muririmba ngo nta mutoza dufite, nta mutoza dufite. Biriya se karabare mwa mwatumye baza kudusenyera ikipe kugira ngo ngere kuba nka wa mutoza Gorani watozaga polisi, yaravuze ngo u Rwanda rwose nabariyo, ngo yaba abamotari, baba abacuruzi ibirungo, baba abacuruza imbuto, baba abacanga irangi bagakora kwa kundi, ngo abantu bose bacuruza ibihumyo bafana APR, abacuruza imbuto bafana APR, barivangavanga. Ariko nayo ngubwira gatoya, ejo dufite urugamba twese, ni shampiyona. Tubanze tuganire neza Nyiragasazi, kandi ujye umenya ubwenge nawe wimenye, utuze gatoya. Ejo nzagira kubunyigishiriza ahangaha. Witonze, ejo tuzagira Ubavu igikona kigiye Bugesera. Wivuga igikona uvuga APR. Oya, nanjye nushaka uvuge Gasenyi nta kibazo. Igikona kigiye Bugesera, Rayon Sport cyangwa Gasenyi ijye i Rubavu. Mwebwe musigaye mucuruzwa ku mwanya wa mbere. Ibyo kumucuruzwa ku munzani na Sadati ngarabakeneye bagura 500,000,000. Ukubise hasi bawitonze. Rayon Sport ntago igurishwa n'uriya mugabo ngo bita Sadati, byari gutangaza. Kandi yarabaye nk'inyanya. Bawitonze. Birari gutangaza ngo afite miliyari, azabaza abandi bamurusha ubushobozi. Cyangwa azabanza akora umuhanda uva hano kwa Mutwe ugere hano wenda mu Biryogo. N'urugero ibyo kuvuga ngo afite miliyari ngo yagura Rayon Sport. Rayon Sport ni ikipe y'Abanyarwanda, Rayon Sport ni ikipe ikomeye. Rayon Sport ivuye no mu gihugu cy'u Rwanda byaba birangiye nta shampiyona yabigira. Erega Rayon Sport twebwe ntabwo tumeze nka Simba na Yanga, bawitonze, twe ntabwo tumeze nka Simba na Yanga muri Tanzania. Abafana babo niyo bahurira hanze, niyo baba bagiye kunywa icyayi bararwana. Ariko n'urugero nge nawe turahuye, ntabwo turi kuganira igihugu cy'u Rwanda kimeze neza, meze neza, ariko wumva utuje nakiriye, ni nayo mpamvu ndi kuganira dodo. Bawitonze byose, imbuto n'iki byose iwawe uhinga. Icyo nashakaga kukubwira rero, uriya mugabo ararta ngo za miliyari yayoboye Rayon Sport imyaka 4 wenda n'indi minsi, nta kintu yatugejejeho, nta kibazo, nta kintu yatugejejeho. Amagambo yatangazaga turayazi. Ibyo rero kubona tugiye gutwara igikombe akongera kuza ameze nk'igitotsi mu jisho. Uriya mugabo isuka n'agatebo arabizi, turubahana, ariko ajya avuga amagambo abaze kurata amafaranga. None sara yarata, buri wese agira amafaranga, niyo wafite igiceri cy'ijana bari amafaranga, ariko agende gake. Rayon Sport ntabwo ari agafuka. Muvandimwe naguciye mu ijambo, nanjye bagakwiriye ko ijambo nkagira icyo ngo nta kibazo ndariguha. Uriya ni ukuvuga ngo Abanyarwanda bo bahuriye baraganira kandi bakungurana ibitekerezo. Nimba Sadati ashaka gufata Rayon Sport tunamureka twimuzaho, abashaka ko tumuganiraho aragira ngo Rayon Sport yongeye izamuke mu bihe byiza, ariko nabari abasaza bariho ntabwo twabanenga, turabashima. Okay, ijambo rimwe Nyiragasa, reka twiganire igikombe n'icyangira neza, nta kibazo, reka tuve ku by'ibikombe n'iki, twiganirire bisanzwe. Ubundi urasa neza ndakubona, ufite itoto n'iki, nubwo ufana ikipe ngiye ntafana. Ebana uri gikona ndabizi. Ubundi ko mbona utoshye umeze neza ni ukubera iki? Ni ukuvuga ngo guhera ku musatsi niho ngiye guhera. Guhera ku musatsi ni imbuto nziza bita avoka. Avoka iyo isize mu musatsi izisa neza. Iyo uriye dodo rero intungamubiri iruta inyama z'inka, urumva neza. Iyo uriye dodo uba umeze neza. Noneho wagera ku gihumyo cyo meze neza kubera ese mani. Okay, naguciye mu ijambo, kamanze nguhe ubuki ubanze usome. Banze ume kubuki. N'ubuki butuma bwoza igifu mani. Nta muntu ushobora kurwara igifu ry'ubuki buri mu gitondo. Turi abavumvu, tugira imizinga, tugira imbuto, tugira ibihumyo, ibintu byose. Iyo uriye imbuto rero mu gitondo ukarya ubuki akayiko kamwe mu gitondo, banza usome wumve, reka numve, banza usome wumve. Buryoshye nubwo ubunyarwanda mbese numva igifu cyanjye kimeze neza. Nta muntu urya ubuki ugira ikibazo cy'igifu. Ikindi cya kabiri, ubuki burwanya ubusaza. Waba ufite umusaza mu rugo cyangwa umukecuru ukamuha ku buki amera neza. Wamuha igihumyo noneho akamera neza. Wamuha noneho dodo amaso yiwe arera. Byari byo guhuma, twebwe dushinzwe kurwanya ubuhumyi. Ese ubundi cameraman urambaza wowe urabizi, nawe nsubiriramo unambwire. Development Network. Iyo niyo company yacu. Company yitwa Development Network niyo iduha ubuki, ikaduha igihumyo, ikaduha dodo zitwoza amaso, igihumyo imibereho myiza, igahugura abana, akarima k'igikoni mu rugo karakenewe, ubuhinzi ubworozi. Iyo ufite ikarinda ibidukikije, akarima k'igikoni, ikigisha imyuga, ibintu byose. Metero kare wahinga witera. N'abakeneye kwiteza imbere. Ubutaka butoya muri make niyo wafata akajerekani ukagakata ugashyiramo ibintu by'inuze by'ubutaka, warangiza ugashyiramo agafumbire. Ariko ngewe n'ubundi mfite akarima k'igikoni wanjye, reka mbanze mbwire mugenzi wanjye ukuntu bagakora, kubera ko mugenzi wanjye uyu ni umureyo, ngenda igikona hakora bisika ibikona, ibintu byose tubimenya mbere y'abareyo. Sha urasetsa. Ese siporo ifite imyaka ingahe? Muri turusha ubukuru ariko tubarusha ubwenge. Ushaka kuvuga rero siporo nabi niyo yazanye Sekafa Cup mu Rwanda, yahesheje agaciro igihugu cy'u Rwanda, na Kagame Paul yageze Nyanza aravuga ngo bareyo siporo namwe. Ushobora kubuza ubwenge. Ushobora kubuza ubwenge muri shampiyona, ukurusha ubwenge mu buhinzi. Mu buhinzi, nyine mu buhinzi twebwe turya umutareka, turi mwe muri abanyakigali. Ariko ni ukuvuga ngo imbuto mu Rwanda, mu mujyi wa Kigali no hanze yaho, twebwe tugera hose. Ariko nanjye ndi umuhinzi, reka nkuganizeho gatoya. Ni ukuvuga ngo nugira akarima k'igikoni wawe, ugahinga dodo, ugahinga ibihumyo, abana be bazakura neza, bazagira uburere bwiza, bazagira ubwenge, ukagira ubuki. None se umwana we yagiye ku ishuri, kwa kunda abana barwara igifu kubera kujya ku ishuri bakarwara igifu kubera imirire mibi. Abana bawe iyo bariye ubuki bamererwa neza. Josiane, yes, akamaro k'imbuto, akamaro k'imboga, akamaro k'ubuki, ndabikubwira ko njye narabyaye. Akamaro k'ibihumyo ni akahe wowe wabona washishikariza abandi wenda batarabigeraho cyangwa batabyitaho ngo babirye cyangwa barebe ukuntu babihinga, wabashishikariza iki? Urakoze muvandimwe, nubwo uri umureyo ariko uje kunsura umbaza ibiganiro byiza bitewe na development network. Njyewe ndya igihumyo, nkarya dodo, mfite akarima k'igikoni wanjye. Ni ukuvuga ngo iyo ufite akarima k'igikoni rero mu rugo, mana ugomba gusa neza, abana bawe bagasa neza, bakagira ubwenge mu ishuri. Duhinga ibihumyo, turabihinga, tugahinga dodo, tugahinga imbuto, watermelon, voka n'imineke. Urumva neza? Niyo mpamvu ubona n'abana banjye bagira ubwenge mu ishuri. Wowe rero nuba wowe ukajya uhora umbwira ese ko abana banjye babaye abanyuma biterwa n'iki? Ntabwo ari wowe wenyine, ahubwo nari nzi ko iyo nzira yayobotse. Ujya uhora ubimbaza buri munsi. Hari na bagenzi banjye babimbaza se kuki abana bawe bagira ubwenge nyiragasazi, ubakoresha ubuye bwenge? Nkakubwira ati bitewe mani musobanura, ariko ubundi na development network, development network ni ikigo cyaje kunganira Abanyarwanda, gihinga ibihumyo, kigahinga imboga, kigahinga n'isoko. Development network ubundi ni ikigo cyaje ewana gikora mushroom, ibihumyo, kigisha abantu kigahugura n'abana b'u Rwanda ibihumyo. Ntabwo bivuga ngo kuko ufite imirima n'ibiki, metero kare ubwayo wahinga ibihumyo, akarima gati wawe, niryo to tubona abana bagasa neza, bakagira ubwenge mu ishuri. Umwana wariye dodo areba neza, umwana wariye igihumyo, kwanza igihumyo uzi akamaro kacyo wowe? Ego korojinari cyane nawe ndagira ngo ujye ubigaburira abana bawe bamenye ubwenge mu ishuri. Kandi mbikora ariyo mpamvu nanjye nakubazaga ngo numve ko ibyo namenye. Erega mwana, nubwo dufana amakipe atandukanye, ariko hanze y'amakipe tuba tugomba no kwigishanya ubwenge, tuba tugomba guhugura abaturarwanda. Ni ukuvuga ngo ngewe impamvu abana bacu ejo bazaba abayobozi bakomeye. Bawutonze ntukance mu ijambo, ariko ntukance mu ijambo, ibyo simbikunda. Mwana ugire reka nkugire inama, nta kibazo wiyongera, nanjye ndi kuyikugira. Bawitonze. Impamvu nabikubajije ni ukugira ngo menye nimba bimeze gute, nimba nawe warayobotse development network ubona ukuntu imeze. Njye nayobotse development network inyigisha nyine, nagiraga ngo nawe ubizi nyine, ako jya uvuga utanunga urutoki we. Muri development network ukuntu imeze, nshobora kugutunga urutoki kugira ngo wajya witonze, ndabyumva. Niyo mpamvu nanjye ubiganize n'abaturanyi bawe, ejo tuzakina uzakina. Ariko mwana mujye mubikunda. Oya mwana, ibyo simbikunda. Development network numvaga muyivugaho, nari numva nayizi, nayiyobotse njyewe. Urayizi se muvandi? Watubwiye si byiza byayo muvandi. Abana barwaye bwaki, ewana barambwira, ewana nabayobotse ngora imigina, ndagenda ni mutuva naguze imigina njya guhinga, mu ngo nafite isambu haheze ko nafite akametero kare nkakubitamo imigina konyigo. Ubu se nanjye ngiye nkakora akantu kangana gutya. Ako se utarabikora waba uri mu biki kwe? Abafana ndazi mugira parapara tuzanye mubwire. Nta kibazo tugira parapara ariko natwe ibyaduteza imbere cyangwa ibyiza natwe ntabwo byaducika. Ngira amagambo menshi ngira. Nge mwitambukiraga ye simbazi. Ntabwo tuzi. Kuri televiziyo murafana. Ako uzatumenye. Ariko kutugira inama nabyo biba bikenewe. Uzatumenya muvandi. Nabemera ariko muri inama. Asante sana. Ako ujye tugira inama natwe mani muri siporo dukeneye imbuto. Nimuvuge ko nivanze nge namutse. Oya ntabwo wivanze nta kibazo. Nuba mushwana niyo mpamvu mwana kujya kuri. Jewe ubundi development network uko nimeze. Umwe muri mwe numvisha yize. Jewe naragiye na kuri social media nagiye nsanga bari kuyivugaho. Bivuga kuvuga ibintu by'ibihumyo n'imigina. Nigerera na dodo. Oya si ibihumyo gusa n'ibyo development network ikora ibintu byinshi. Ikora ubuhinzi n'ubworozi. Jewe natambutse numva kuyivuga. Ihugura n'abaturage n'abana b'abanyarwanda. Oya watuze ibyo byose irabyigiye. Igira n'ubuki diso. Reka kubwire byose. Twebwe dufite abavumvu. Uyu muntu yabirebye kuri social media. Ntabwo tuzi rwose. Simbaze namusaba mushwana mfana gusa. Urumva? Tukoze Imana niyo ikutuzane kugira ngo tugire inama dukirane. Nge namuse nigenda. Ngaho dukiranura nimba twashwanaga ariko no mutima. Development network nge nahisa nge najyana ikorera. Ku Gisozi akazoka Ruhango neza neza. No mu migina ngewe narabonye imbere y'amarembo stade. Urumva? Ako mbona ngewe ifite amashami menshi. Nyine ngewe ndi bayitonze dusobanurire n'umugenzi utunyuzeho reka dusobanurire. Oya wigendera dusobanurire. Ari ndagusobanurira igihe nakubwiriye ntabwo wumva ufite umutwe urimo amazi. Ntabwo kumva reka rero nkubwira tuvuga ko utumva ntabwo unyumva. Reka uri kwirirwa wisiga amarangi wasamye ntabwo uba wumva igihe nakubwiriye nta matwi ufite. Wajye wumva musenzi. Ndakiye umuvandimwe ubizi kuri social media na wumva. Oya. Nari bicara hasi nari bicara hasi umuvandimwe. Jewe je nagunde magambo gusa mani. Ubundi bavuga ngo amagambo gusa nakina maze je ka mbaye proof mani. Yego. Shaka ku ngingo ako nawe ajya asobanuka. Akuruguta ubwonko. Banza ry'igihumyo. Banza ry'igihumyo urya n'ubugari. Iki se igihumyo. Je naguze imigina ingahe ngiye gushyira kuri metero kare mfite mu rugo. Twarekare dushwana dupfa ubusa n'iki ariko uransugeze iwanjye reka nguhe ku gihumyo wumve ukuntu bimeze biryoshye. Nkwakire nk'umuvandimwe iby'amakipe tubiyashyire hasi tube nk'abavandimwe. Nta kibazo muvandimwe urakoze biryoshye rwose. Ese mara igihumyo ndakirisha iki? Akira n'ubugari burateguye. Ese shaka nkunda umuceri kandi buramanukara. Oya nta kibazo. Kamfe kurya kandi agasosi keza kameze neza karyoshye. Bizatuma ugaruka kandi wumve ngo uko twabivugaga nawe wumve nimba ari byo koko. Urumva bimeze bite? Uryoherwe. Uno muvandimwe nubwo twahoze tushwana nawe tugira gute yadusanze hano yatunyuzeho ntabwo twari tumuzi. Aza kutureba araduvuga ati mureke gushwana n'iki ariko nawe turamushimiye ubwo tutakuzuza twibwira nta mutima mubi turavandimwe duhujwe n'igihumyo kiraryoshye biryoshye tugira inama twaherekare dushwana ariko ngeze ku muvandimwe aranyakira nubwo nawe uri umugenzi hari ikintu watugiraho inama kuri iki gihumyo. Ako shaka nasamutse mwisararanga ngo gore aperi ubundi yari igihumyo na Rayon Sport urumva natamusanga wo murewe na ubu biraryoshye pe ariko ubundi development network ukuntu imeze jewe ubundi jewe ikipe mfana nta nubwo ari rimwe muri muyanyu ikipe mfana si Rayon Sport na APR jya wifanira igihumyo. Oya igihumyo bisize ku ruhande jewe ibihumyo bisize ku ruhande. Ikipe mfana kono bakiryoshye kuruta ibintu byose nyine jewe ubundi jene turi ahantu runaka afite akantu k'agasantimetero kamwe metero karimo numara development network ikwivuga nabi kubera kuvugirishwa ukuntu biryoshye man yitwa development turi kurya ugahumurirwa wowe ngo uburyo ewa ubundi development network ukuntu iteye numva ni ikigo kiri aho gitanga amahugurwa turakumva neza ra n'uburyohe turi kumva hano mu gihugu turabyumva byose ariko n'ababyeyi bose bari kutureba cyangwa dukurikirana bumve ukuntu igihumyo kimeze neza. Imfubyi yumvira mu rusaku byanze bikunze murumvira mu rusaku namwe byanze ntabwo muri imfubyi yego ariko umusaku si marayika. Gasoza afite. Ashobora kuba ari imfubyi. Muvandimwe. Ashobora kuba ari imfubyi y'ababyeyi. Ako ntaryohewe. Muvandimwe nkubwire. Ubundi abantu b'Afurika bose ni imfubyi. Nawe ni imfubyi ya Afurika. Muvandimwe. Umvira mu rusaku ko ni imfubyi ya Afurika. Nubwo uri umugenzi inshuti iva ku nzira. Ukuvuga ngo inshuti iva ku nzira. Nabwiye umuvandimwe ko ndibuze kumusura. Arambaza ngo ese ngutekere. Wabaye umuvandimwe pe. Nushaka uzanagaruka n'ubutaha. Buretse. Ariko inama watugiriye ukatuganiriza nubwo tutari tuziranye byagenze neza. Oya muvandimwe namubwiye ndaza kugusura uyu munsi. Oya mugabanye. Arangije arambaza ngo mugabanye free banze babwire ibyari by'umwana. Nta kibazo tubwire wigendere. Tubwire turi kwirira. Wigendere man biraryoshye. Mwe nakwicana aha ngaha ngo iki n'ibiki n'ibyapere. Oya nawe babanza bagwe ku gihumyo wumve. Oya gihumyo se ngenda kizi nakirengeye uwanjye ndakizi. Urakizi se? Iki? Wongere na hano. Ese man ko duhura dufana tugahura mu mifanire tugahura ahantu henshi wamenye guteka gute igihumyo man n'ubwa mbere mu buzima bwanjye ndiye ku gihumyo ariko kuva nakiryaho nyiriyo uyu munsi wa none tariki zingahera tariki 4 z'ukwezi kwa kane nibwo bwa mbere nakumva igihumyo kiryoshye ariko man wabyigiye ngo nanjye nzajye kwiga sha nabyigiye ni umukozi wawe ugiteka ni wowe ugiteka cyangwa se wigiye ninjye ugiteka nabyigiye muri development network ahubwo nawe uzazema kwereka wa mukaritasi semani izo bakorera hemani ukareka ujya gufana wirukanka utazi aho ibyiza bibera uba uri mu biki vipi zawe ujye unyegera nkurabure nubwo tudafana ikipe imwe ariko nkwereke ibyiza unyigishe mani yes reka rero nkubwire muvandimwe football ntabwo ari intambara nkuko bisanzwe bivugwa muri football ahantu hose cyangwa mu muco nyarwanda mu gihe wabonye ibanga nk'iri ngiri ry'igihumbi nibwo bwa mbere nyiriye singiye kukwirarira aho ngiye mvuka mu Gatsata mvuka mu Gatsata ni umwana wo kwivuka mu Gatsata ibi bintu nk'ibi ntabyo tuzi ikintu cya mbere nagushimiye urakizi nanagukundiye ni uko wanyigishije icyiza cy'ibihumyo ukanyigisha icyiza cya dodo ukanyigisha icyiza cy'imbuto nuko wahinga akarima ese ubundi muvandimwe nuko nahinga n'akarima k'igikoni ibyo byose ni si ngombwa ngo bigusabe isambu ndende no mu rugo niyo wafata akajerekani ukagacamo kabiri ugashyiramo ibitaka n'iki warangiza ugashyiramo umurama w'ibihumyo n'iki byose byagenda neza kandi ukarya imboga abana bawe bakamera neza bakagira ubuzima bwiza tukirinda za bwake n'iki muvandi nubwo tudafana ikipe imwe nibwo bwa mbere nyimara kubona ko football atari intambara koko.